Uzi ko rwa rwana rurimo wana musaza? Man, havuta kongera kabisa. Urumva nkajya nkwatsa style za ta njyewe nakugurira intama, nkakugurira ihene. Urumva njye mfite n'icyangombwa cy'ubutaka. Noneho hano uraza kuguramo akamiti, uze kumpamagara, sibyo? N'undi munsi uzabere n'ahandi. No. Sinigurisha muhu, urumva? No. Yola yola bro. Mula mula. Meze bite wa runo? Kwabuze man, usigaye ubahera. Uzi ko wageraho ntabwo ukiba mu Rwanda mwana? Ndahari man, ahubwo umva nkubwire deal. Ndashaka kugutuma kuri wa mubebe witwa Kate utuye gutya hano ruguru gutya. Uzi ko hari ahaba n'amabawunsa mwana, bajya bakubita n'abajama, ukagukubita neza neza. Uzi ko muzi koshya abantu? Ehehe, petit, cunga sana man. Gusa man, nta birenze, ariko man nahita nguhereza n'akantu. Utu ni utuyoga twa make man, utu ntabwo ujya ntubasha rwose. Nayo urayanga se? Amafaranga y'u Rwanda aravuna petit, ariko ngewe mba nyafite ni nk'inda k'umutindi, urumva? Ntabwo wakana, ariko nkagutuma man, urumva? Desa wakanga man, ako se man, uri kurukundo vipi wa? Uzi ko erega hariya barakomagura bro, barakomagura hariya. Urebye nawe bana kurya man, ukajya no mu bitaro. Eh? Ubundi mva nkubwire nyewe, sibyo? Ariko nyine tu ka baby kawe ejo bundi narakiyongoje tu, nyine karankatira man. Ntabwo nshaka ko umukobwa mbona imboga mu menyo mwana. Nagira ngo utumeyo ubutumwa bwa mera ubunjyanire, ubundi turangizanye uba ukoreye amafaranga 5000 mwana. Aravuna bro, aravuna, amafaranga aravuna, sibyo? Ntari yampereza man, ndaza kugerayo mu kanya, ariko hari ahaboro mere yarantumye, ndaza kujyayo mu kanya sura. Ako se man, kawajama mufite indwara yo gukatirwa n'ababebi vipi? Man, umubebe agutera indobo gute kuko uri umuntu w'iniga? Gute bro? Ariko ndaza kugerayo man. Aka gacupa ndaza kanywa nyuma y'isaha tu. Nsubiza yanjye. Nyuma y'isaha. Nsubiza yanjye man, nimba utarajya nsubiza yanjye, dore dore. Ese bigenze bite man? Oya. Agacupa se ndagahombye bro. Ubwo ndi kumva nta gahunda ufite. Bro, genda n'ubundi bagukomagure man, n'ubundi hariya nta. Nawe uri papironi, ntabwo uzakira. Kugukoma, man, Banza genda. amafaranga man. Si ubu ngewe cyangwa mbireke? Ntabwo si noneho mere yanyica, ariko reka mpfe kujyayo tu. Muhapfu wavutse. Nta muntu mwumvise arimo gukomanga? Ariko nanjye mwumvishije. Kate, wagiye kureba umuntu urimo gukomanga. Ariko se mama, muramundusha, Keve se we yagiyeyo? Umva mbese, ariko mama uranyumva do, ntagera kitunanira. Jya umenye ko uri umwana, ahubwo ihute ujya gukingura, gira vuba se. Ako se muranani basha, ihe tugenda uje gukingura. Ako musigana ibintu byose, ni ukurirwa musigana, genda. Mba namubwiye se. Ndagiye, ariko ntimuzongere kumagurutsa. Si ubundi wafunguye nkinjira? Mura urutakoretse kuntesha umutwe, ubundi uje gushaka iki? Ese Ketse, uwo muntu muri gutongana ubundi ninde? Ubundi si we metsinze, anyerekana iyinjirire. Ah yes, mura bimeze bite se mwana? Ehe, wa muhungu yarakuze, wamubonye? Yabaye Keve. bogari, wamubonye? Umusaza, ibyorezo byaratemba nguhobeye. Ni gutyo ubu ngubu do. Ngo ni gutya Ni ugushyira. Ah salama mura, bimeze bite se mwana? Salama Keve. Ah, ni karibu mwana hano iwacu. Kesi, kutari kuza ko waheze kuri porotayi, wabaye umuzamu. Oya mama, ndaje. Ase mwana, mura ko ndabuze mwana, uzi ko no muri tize tutaguheruka? Ati ndahabaye bro, ndahari tu, ndahari. Sha yaciye iminsi kabisa, abajama bose babandi dukinana yambaza, ariko mura yagiye. Niba ibyorezo musaza. Ariko mwana, corona yo ntudukozeho rero. Yari guma mu rugo nyine. Yagiye kubona icyumweru cya mbere, kwezi, ibintu byabaye hatari. Amakuru yo mu rugo se, aya papa n'aya mama? Papa na mama bo bameze neza, nta kibazo, bari aho nta kibazo, baracyahumeka mwana. Ese sister wanyu ugeze mu kangahe mwa? Yarageze mu wa gatandatu, ariko Ya, nyine icyorezo nawe cyaramuhagaritse nk'abandi bose. Ubu wowe ugeze mu wa kangahe? Ego, njye narangije kera. Ubu ndakora, ahubwo ndakora. Mwana, usigaye unameze neza byo nk'umuntu ukora. Agira ngo uterure, uraterura. No kurya neza, papa. Siketi, kuki uyu munsi utari kuvuga? Byagenze ute? Habaye iki? Wagira ngo yanyagiwe. Ukwigira nk'intare, ntabwo ubona umushitsi wagiye kwakira umushitsi. Mama, ntabwo ndi kuvuga, ahubwo amakuru ugiye kwakira umushyitsi. Yewe ga, yewe ngo ubaye igisaza. Hanyuma se ibi biza byatwokamye inaha muri kaminuza yacu? Ibiza byaraje biradusiga neza. Ahubwo ngo nzi ko impamvu irabageze inama, kuko numvise iwanyu numva byabaye hatari. Asha, inkangu zari zitwishe, ariko Imana yaraturinze. Sha, Imana ishimwe kabisa, yarakoze. Yewe ga, yewe ga, sha, ngaho rero gerageza usangire n'urungano rwawe, nanjye ngiye mu turimo. Eh, murakoze. Sha mura, ngaho ufate aho ngaho w'umwimerere w'iwacu, uryoherwe kabisa. Ese Imana, imineke ntabwo yari yarakunaniye se mbimenye? Ubwo ndanayikunda, mama. Iryo mwana, urutonde ruba rwuzuye. Iki gikorwa cyatuma umuntu atirira akire. Seketse ko muno wowe utari gufata imineke, ntabwo bikureba. Bro, niwe nyirya. Ehe, reka nze mbahe n'akadivayi, ibyo ugashobora. Nta kibazo rwose, mama, nako njya ndebaho, nta kibazo. Eh, ntimuryoherwe. Yego, murakoze. Mukecuru azikwenga. Eh, arategura mukecuru, ntumukinishe, ari mu kazi kose. Akantu kari umuti, papa. Uyu mutipe mama yamwiteho cyane ra, buriya nicyo cyihishemo aha, njye numiwe. Araryoshye. Uyu mujama dufitanye gahunda y'ibintu bijyanye n'ibintu tugomba kugura, reka njye kumwitaba amwe matwaje n'ibi bintu. Ega ndanoroye mani, gutanga nzagutembereza. Ese ubundi ko umaze kurya no kunywa, ubundi wataha cyangwa ushaka ibindi mwongere? Wagira ngo ndabona ugihaga. Ariko wa mukobwa we, uzi ko muri uru rugo ari wowe ufite ikinyabupfura gike? Wagira ngo sinzi ahantu bakurerewe. Ntabwo wabonye ukuntu musaza wawe na mama wawe banyakiriye? Njye ndi umuntu ukomeye, ushaka washyira agapira hasi. Ndavuze ngo sohoka cyangwa urebe ibikubaho. Si ubundi wantwara iki ko utanandenze amavi? Sha. Guma aho ngaho none urebe ibikubaho. Ntimugakange, sha. No, no. Na n'ubu ntabwo usohoka. Oya, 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 noneho nasohoka.